Rwagasabo, uri umwe mu basani Yesu yasize, yagusize agusigasiza uko usuka ugusingiza bya gisizi. Reba mu maso y'uyu musore. Uyu musore ndi mwene niyo nsaba, ndi kugusaba nenda no gusara. Nibiba bisaba umusoro, merci disi ndirasa, merci nunsaba ubusoro kugira ngo nsubirize ubusabe. This is the reason why uyu musore ndi kugusaba merci. Uri umwe mu bahuruza imbaga, ma chance imbere y'iriya mbaga, no ma chance imbere y'iriya mbaga. Sinzaba nje gusabamo imboga, nzahahagarara amahagararana inganzo yanjye ngari ganje na changing ya language nogoga iyo mu mahanga. Ariya mahanga yose atwanga nzayagandagurira mu rwondo, hanyuma nyambike na mugondo, nzayahahabura nyahama. Ngo tugisigasire kandi baze bamushyigikire n'iki byose bakane n'akanyenyeri, siko bimeze? Niko bimeze. Utangira usuhuza Abanyarwanda bacu. Burya disi bariya basa uhora usanga ubisukira ushaka kubaseseramo. Bamwe muri bo ni abasinzi, ni abasambanyi, basimburana kuri simbi. Si ibyo gusa, barasebanye, basebeje Masero uba hafi y'Abakristo ngo yasambanye na Gasoro, umusore useka nk'isi utagira n'isura. None nta soni uri kunseseka mu basani? Risubiza iyo urisosoye sinabasanga. Abasani ni abasazi. Ibaza umusore w'umusani utazasengera isahani yasomaguriyeho isosi ngo ayisigeho agasabune, ayisigire isimati, ubwo uwo namusanga. Uri umusani isura suna basi ngo usonere bosiki ikositimu utayisonye nk'ikariso ya Suzana Sano ndetse na Isimbi, uba wasatuye yisusura mu bisuso nk'ususura igisongo mu gisambu. Harya ngo uri umusani, nanjye mba umusani harewe. Nuko mbusane na misigiza buseka amasara agaseseka uw'amaso ndetse n'isura umwe wisukura ngo muri musanga musani musani sigaho, kuko urasingira sida cyangwa usitare kuri sane sare umusirikare agusimbukane muserera n'umusesemura kurase wisange hosipitari. Ubwo busani budasengeye wisange busigaye busa n'imbaraga sa niseguraga munsi y'umusego na misa. Ngaye nguko ngo uri umusani, urasohotse ugiye Igisenyi wowe na Simbi, kumba agasete wagasinye kuri sako nyuma ya Sunday nangwa Saturday saka izaza ngo niko musoreza isambu, wisanga ubwo busani bwisamye bwasandaye na Simbi mwasohokanaga Igisenya ku isekere gasenga utazasinda agasembuye ku isakarameno, nyamara ugasambana na Sano kwa Siperansiya. Amaye nka data. Sisita wawe somuta akaguseka, abasaza bakaguseka, ugasanga utagisekeje isomo ugurira ikositimu yo gusohokana ku isabato nangwa mu isi y'urusizi ku musenyi iyo ngiyo Igisenyi. Ariko Abanyarwanda b'iki gihe, ni kuki tudashyigikira impano nk'izi ngizi? Umwana afite impano, yarakoze, yubatse platform, afite icyo agezeho. Ejo n'ejo bundi tuzamusanga ahandi. Uyu munsi wa none afite igitaramo muri Uganda. Nibyo se koko? Njye ntabyo nari. Yes, ni igitaramo kizabera Mbarara. Mbarara kizaba ku itariki 10 z'ukwa 10. Ndi umwe rero mu Banyarwanda batoranyijwe ko nazakibonekamo nk'abahasho. Bizaba ari umuriro. It will be. Bizaba ari umuriro. Yes. Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu mwana mwamushyigikiye n'aka kayodobijano kacu mukagakayo tugatera imbere. Empire, kora subscribe, share and comment. Hano hagiye kuza haca imiriro gusa. Fire, fire. Niba hari ikintu nkunda nkanubaha, nubaha ibyamamare. Wenda nanjye hari ukuntu banzi ku ma TikTok yo hirya, kuko ngiye mba mbaga. Nawe uri icyamamare. Basigaye bavuga ngo ndi role model wa Kasuku. Urica. Nguke na ngenda kuza. Uyu Patrick rero ni umwana wakuze nabi. Buriya umureba aha ngaha, nta mubyeyi. Yakuze umureba. Nta mubyeyi n'umwe afite. Cyane, ni umwana wakuriye i Burera. I Burera. Ariko kugira ngo umuntu, Imana ikura kure, Imana igira inzira nyinshi zirenze ibihumbi, Imana igira inzira nyinshi zirenze imyenge ya supanete. Yego, ariko uyu mwamufashije. Ni koko. Bamukandiye. Mukanda akanyenyeri. Bagire rwose. Mukanda akanyenyeri. Iyi Ndogo Empire, reka tujye ducishaho abantu b'abasitari bagafashe uko ubona bariya batayikunda indahiro. Byaca imiriro, yes, imiriro. Kotsa. Bajye batwika. Sinzi impamvu Abanyarwanda bakunda ibintu by'amatiku. Usohora indirimbo y'Imana ntibayirebe, ariko wasohoye se wakumva ibintu by'ubusambanyi bagashaka guhama bagira iki? Wamundaburiye k'ejo bundi nakubonye kuri B&B uri na Murekatete, ko washwanyaguje bikaturenga. Ni agashegu se yashyizeho? Oya, naturabure. Ni akarembo kameze. Mukobwa rwose, buri uko nkubonye yikabanda yanjye iri munsi ye ndayihindahindura munsi yenda muri uyu mubande ngira kwenda nareba ukuntu ndidage uyu mwenda ari wo wasande nkakendeza kugukunda, kabanda yanjye igahita iba nk'ikibando nkahita nongera nkagukunda kuko iba inkanda nk'iri kukwenda. Ntiwite ko nambaye kaki ngo ukeke ko ndwaye na bwaki, burya ndi mwene Gasake, umuhungu w'isake. Nakugurira isake sha, ahubwo baguha isake ki mu rukerera tubyine waki waki, muri make nk'umunekera umuroki ubaze ngo iki cyana ni cyande mu gakino. Ha, mukobwa, nushaka unyite bayingana, kuri iyi nshuro turangana, ndashaka ko tutazangana tukibanira nk'urungano. Niwite kuri iyi ngano, nakujyana muri bingaro nkakubyinisha kwangwaru kwangwara, ariko yabucece nkakugabanyiriza ibicece nkagukubitira uncence bucece. Erega uncence yawe ni nk'umuceri nanayitangaho ibiceri, uku ndeba nitoje makeri najya ndekera umbwiye ngo rekera. Erega iyo nkubonye cyangwa se iyo tukubonye, amacupa yacu abagabo n'abasore ahora yicuritse ahita aca inshundura ziyacunga agatangira gucubura umuceyuke mu mucaca wacu uhorana agacucucucu iyo mu majyepfo. Ako si ucece, nta munsi n'umwe wagira gutya. Oya, oya. Ushwanyaguza. Oya, ntabwo ndayishwanya gusa. Ah, oya, ntabwo warya umwana. Oya. Uracyari umwana. Ndacyari umwana. Ako si uncece uvuga bisobanuye iki? Uncence yawe ni nk'umuceri nanayitangaho ibiceri, biba bisobanuye ko nyine umuntu ndi kubwira ari mwiza cyane we, mbese wanatanga ibiceri kuri uncence ye. Ako hari igisigo. Iryoshye nk'umuceri. Hari ibisigo ujya uvuga, nanjye ubwanjye nakwicara muri toilette nkahita medita nkavuga ati: "Se ibi bintu ajya njya nicara muri toilette nk'amasaha 9 nkayamaramo nicaye." Nimwe bwose ni Patrick, ibi bintu bya uncece yazanye ni ibiki? Mbo nyine ureba ibintu muri sosiyete, mbyumva muri sosiyete. Ntabwo wagira umwana gutya ngo ukubite hasi. Oya, wapi wapi, ndacyari umwana. Maye nka data, twagize gutya tubona umugabo witwa Mitsutsu atangiye kwijandika mu bintu by'iki byo gutukana, yigize nka Kasuku. Biriya bintu uri kubona bitari kwica talent ye? Mbo ndakeka yuko afite impamvu, ntabwo rero navuga ngo biri kwica talent ye kubera ko ni mukuru wanjye, aba yabikoze abizi. Usabaza, ariko abenshi abafana ba Mitsutsu tumaze kumushiraho, ntabwo ari ukumuhabika, ari inshuti yanjye, niba byaba na ngombwa ndamuhamagara hano mu kiganiro, tuze kugira byinshi tumubaza kuri iyi video yasohoye. Ese twakubonye muri Gen-Z, kugira ngo ufate urugendo kwinjira gucengera muri Gen-Z byagenze bite? Mbo ni ukuvuga ngo talent irivugira. Ariko uretse ko yari nakoze n'akavideo kuri Merci, nawe arakabona nyine, wenda utazagera uhatuma inganzo. Karavuga ngo: "Ha, Merisi disi muhamira maze nyahamirize ko icyo ari igihugu atari igihuru nangwa igihura, maze nyihorere cyihorere ni nacyo hori count uri Merisi ndakwinginze." Ariko abanyarwanda koko, abanyarwanda mwokabyara, nababwiye ngo nje Jado Max nje mvugiraho, ni gute tutashyigikira umuntu ufite impano nk'iyi ngiyi? Ako Merci akimara kuguha iriya stage wabyakiriye ute? Mbo arabona hariya ni umuntu abantu bose bahita baba bahifuza. Ubwo nyine kandi arahagira ibyamamare. Kandi iyo uhageze ugashya. Oya, cyangwa kuhagera byo byonyine ntabwo uba woroheje, gusa nyine iyo uhageze umenya ko utoroheje, ariko bitatuma usubira hasi nangwa utavuga ngo wenda ngo ni uko wahiye, bigutere gukora. Bigutere gukora cyane kubera ko biba bikweretse yuko nyine nta kidashoboka kandi urugendo urimo ruri kugenda neza. Twakuze twumva abantu benshi batwika, ba Nyakiso baraje barakubita barashwanyaguza, twabonye abasitari benshi ba social murana abandi bose bagiye batwika, ariko uyu munsi wa none wabatanze kugera kuri stage nyarwanda, kuri stage y'icyitegererezo hano mu Rwanda. Wowe ubyakira ute nkuko wowe waratanze ibihangange hano mu Rwanda kugera kuri iriya stage? Mbo buri muntu agira igeno rye. Ubwo nyine nagize iryo ryeno, nagize iryo ryeno. Ngayibaze kuba Nyakso nibyanganaza guhamagara abavandimwe ba Puisa turavugana ba Nyakso n'uwa hano kwa Muzo turirwana, ni gute wowe utanga ba Nyakso kugera kuri iriya stage bayiharanira bavuga byinshi na Mitsutsu yaragize arashya? Mbo ntago navuga, mbese ni blessing, icyo bita blessing, so ni umugisha w'Imana rero, so ibyo rero bikanira gukora cyane. Ntabwo ngomba kwirara, ahubwo ngomba gukomeza nkakora, kubera yuko nimba ari aho ngiye no kwambuka imipaka. Wow, congratulation. Hariya muri Uganda abenshi na benshi bazi Ikinyarwanda. Nubwo twe ibigande tutakizi, ariko bazi Ikinyarwanda. Kenshi na kenshi uzagenda ubibona. Nyuma yo kuvayo ufite izihe ngamba, cyangwa se wakuze wumva izihe nzozi zawe mu buzima bwawe uzakora? Mbo nakuze numva nzaba icyamamare. Yes. Ariko n'ubu icyo? Bigenda biza, aho bigeze ubona ko biri mu cyerekezo cyiza. Nakubonye na Murekatete kuri B&B. Wadusangiza akantu wigeze kudutamo? Kenshi njye nababwiye ko nagiye muri toilette nkamaramo amasaha 9 nicayemo, mvuga ati: "Mwuka byaranywe uyu muhungu, iyi mpano." Aka kantu bavuze watubaje, watubabariye ukatusangizaho. Mbonwa ngo twateranye imitoma karahava. Bimwe mu byo nibuka namubwiye, naramubwiye ngo: "Murekate, ni wowe zuba rishobora kwaka ubutazima ariko rigatanga ubuzima buzima. Ni wowe zina ryiza mu mazina. Izina ryawe iyo ndivuze, niba utabizirinzanira ubuzima buzira umuze. Ni ukuri uri mwiza nyirizina. Murekatete, ndabizi neza wararize, wahuye n'ibirezi bikuriza. Gusa njyewe ndaje nk'umuhoza, ibirezi mbishyizemo agahuza. Njyewe uzabaza uwa Yezu Ariyeri wiyize, arabizi. Mu rukundo njyewe ndi umurezi. Ni ukuri nyemerera utete kuko urabimerita. Ni wowe nyiramatama atemba itoto ndetse n'ituze, nyiramata yateye nk'ay'abatoto ba Nyagatare. Nyemerera tuzagendane nk'ikiromita, turi kubyina moromita, hagati hatarimo metero. Nuba umunyamuziki, ndashaka kuzakubera element, nkajya nkukorera imiziki for free. I love you." Ariko se nk'umukobwa, nko kuwiyumvisha kandi kamwe n'uyu munsi ushobora kuba ufite nk'akana ugira iki, ushobora kuba wakwitamirira. Ha? Oya se. Tujye tuganira nose, ntabwo ari se? Ibyo ni iby'abakuru. Uracyari muto. Kandi urumva nyine si iby'abato. Hano ku Indogo Empire turabasezeyeho, kandi mugerageze mukore subscribe, like na comment. Twikomerezaga, reka dubwire umusizi wacu adukubiteho akanyama twikomereza. Ariko ikindi, ababwire nimero ze, mugerageze gukanda akanyenyeri, nyamuneka, mushyigikire. Yes. Wasize unguturiye umutima, ubu mu mutima harimo uruguma. Ndi kumva naguha urugume, ariko sinkunda urugomo. Ikindi, sindi umugome, ariko wowe warangomeye kuba umugore w'undi mugabo. Nari nzi ko uzambera umugore sha. Ingutiya nakuguriraga zabaga ari zo muri Gabo, Gambia ndetse na Ghana. Siniganaga ndi maniga ngo njye kugotomera akayoga, njye niguriraga yoga ati ngo naguturiramo hagati y'inzoga ukigumura. None reba ibyo wankoreye. Ibuka disi duhura bwa mbere kwa Hagayi, waje guhaha nanjye guhaha, nkubwira hi unsubiza hi, mba ndaguhobeye. Ni hobe hobe, niwampunga nawe umahaga uramobera. Niwampunga barahobo barahunga, bajya guhuruza abandi bahungu batiye baba yuhuhu, muze murebe abahanga mu guhoberana. Wari wankunze ukimbona, nanjye disi byari bityo. Umbwira ko witwa Muhoza, umuhanga w'iyo ngiyi Muhanga, nanjye ni yewe yuhuhu. Warayahaho mbonye ihoho, nkukunda nk'uguharaye baherena nkabimahero, ariko weho nkaguha hoba amahene yose nyatwara ihuye, nkugurira amaherena y'umuhondo, kandi disi ya ndahenda, ndakwebera mba nk'ikihebe. None amaherezo uransize ngo Patrick uri umutimbwe. Mane isumba byose, aha ndemeye pe. Sha, mw'abantu, njye ndemeye. Siza ngo uturiye umutima, yes. Ariko hashobora kuba hari ikiraya, eh? Oya. Uri kujya gutya ukavuga ngo ntabwo urakubita icyana hasi. Oya, kandi byari iby'abakuru. Hano kuri Ndogo Empire dukomeje kugenda twakira abasitari, ibyamamare byinshi kandi bitandukanye. Nari umunyamakuru Jado Max Official. Mugende mumfollowinge kuri muragire Jado Max Official kuri TikTok yanjye. Mujye kuri Ocean TV Show mukande subscribe, like na comment. Mugende kuri Instagram Imuragire Jado Max, kuri Twitter nitwa Imuragire Jado Max. Hose mugende mugera mukandeho, kandi Imana iraha umugisha. Hano ku Idogo Empire nta cyabuze, itano iragabura, siko yakajya avuga. Yes, ahangaha ni imiriro. Mukore subscribe, share na comment, tugiye kuza tubaha show. Yego. Ndabapromisinze. Ariko man. I'm promising you all. Sawa sawa rero, Imana ibarinde. Ciao ciao.